Yes, reka mfata uno mwanya nongere nshimire mwese mwamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates. Mboneraho gukomeza kubifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye dukomeje kugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu, ariko kandi mboneraho no gukomeza kubifuriza intangiriro nziza z'icyumweru. Ndagira ngo twihuse cyane tunyarukire kuri amwe mu magambo akomeye cyane yagiye avugwa mu bihe bitandukanye. Ni amagambo rero atazibagirana yavuzwe na General Gen.Kabarebe, nkwibutsa ko yari umujyanama wa mbere mu by'umutekano wa nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Yagiye avuga amagambo menshi ndetse mu bihe bitandukanye, niyo tugiye kuba turebera hamwe ijambo kurindi. Ariko kandi muraza kutwihanganira, ntago imbwirwaruhame yose turaza kujya tuyigarukaho, ahubwo turaza kujya tuyavugaho ku buryo buvunaguye. N'amagambo icumi, bivuze ko rero turaza guhera ku ijambo rya cumi tukamanuka tugera ku ijambo rya mbere, dore ko ukatondetse ari nako agiye afite imbaraga nakubiyemo ubutumwa bukakaye. Tudatinze, reka ano magambo tuyagarukeho. Ariko kandi nkwibutse ko usibye n'aya makuru avuga kuri General Gen.Kabarebe, umujyanama wa mbere wa nyakubahwa Perezida Paul Kagame, tukugezaho n'andi makuru anyuranye hano mu gihugu cy'u Rwanda, niho twibanda, haba muri politiki, muri showbiz, sport, ubumenyi, imyidagaduro n'andi menshi utasanga ahandi. Gukomeza kubana natwe rero muri ayo makuru yose byo biroroshye cyane, ureba aho hasi handitse subscribe mu magambo atukura, uha kandi ubundi wizere ko uzajya uwa mbere mu kubona izo nkuru zacu zitandukanye. Ntagutindiye, reka tugaruke kuri ano magambo. Nkwibutse ko General Gen.Kabarebe amaze kumenyekana nk'inararibonye mu bijyanye n'amateka y'u Rwanda, cyane cyane ariko ni mu rugamba rwo kubohora igihugu, ahagira umwihariko mu kuvuga ku buryo rero yabari inkuru ushiduka wagira ngo urimo kureba filime mu bitekerezo, cyane ko ari umwe mu bantu bazi gutera zino nkuru kurusha abandi. Ni mu gihe rero kuko yabaye mu myanya ingamba zose zategurirwagamo byinshi bibareba, ku buryo rero bibatari ukubara inkuru kuri we, kuko ahubwo byinshi yaranabyiboneye. General Gen.Kabarebe yabaye mu myanya itandukanye, aho yabaye umugaba mukuru wungirije mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda, azibera umugaba mukuru abaminisitiri w'ingabo, ubu ngubu nkwibutse ko ari umujyanama mukuru wa Perezida wa Repubulika y'igihugu cy'u Rwanda mu bya gisirikare n'umutekano. Ni inshingano zose yagiye ahabwa, hari imbwirwaruhame yakoze zanakunze kugarukwaho, yaba ubutumwa yageneraga abashaka guhungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda, ubutumwa ku rubyiruko, cyangwa se igihe yavugaga amateka, ubundi buri wese akikuriramo ibyo ashaka. Tudatinze rero, reka duhere ku ijambo rya cumi, aho yagarukaga kuri FDR agira ati FDR iteye ntiyamara iminota itanu mu gihugu cy'u Rwanda. Ubwo yarakiri minisitiri w'ingabo hari kuwa 11 Ukuboza 2017, General Gen.Kabarebe yavuze ko abarwanyi ba FDR ribabarizwa mu mashyamba ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo baramutse bateye igihugu cy'u Rwanda batamara iminota itanu ku butaka bwarwo. Nk'uko rero nayo basezeranyije, iri jambo ntabwo turajya turigarukaho ryose, ariko kandi turimo turabategurira inkuru irambuye, aho noneho turaza kujya tugaruka kuri ano magambo yose yagiye atangaza mu bihe bitandukanye, n'ubundi noneho tukajya tuyava imuzi n'imuzingo. Ijambo rya cyenda, General Gen.Kabarebe akaba yaragarukaga ku busambo ndetse n'ubuhemu bwa Kayumba Nyamwasa, aho yagize ati Kayumba Nyamwasa ni igisambo n'umuhemu. Ni mu kiganiro General Gen.Kabarebe yahaye urubyiruko rugera kuri 200 rubarizwa mu muryango w'abanyeshuri barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 ARG. Ni mu kwakira 2016 ubwo yari akiri minisitiri w'ingabo, yagarutse ku buryo abacamanza babiri b'Abafaransa ari John Mark Herbert ndetse na Nataripe baherukaga gutangiza isubukurwa ry'iperereza ku ihanurwa ry'indege ya Habyarimana, maze bikurikirwa n'ubuhamya bwa Kayumba Nyamwasa wahunze igihugu, washinjije abayobozi b'u Rwanda kugira uruhare rukomeye muri icyo gikorwa. Yababwiye ko ipfundo ry'ubucuti bwa Kayumba n'Abafaransa nta kindi kibwihishe inyuma uretse ubusambo no gushaka guhirika ubutegetsi buriho mu Rwanda ngo babone uko bakora Jenoside n'ubundi. Turaza kumanuka tuze ku ijambo rya munani,
aho nyakubahwa General James Kabarebe yagarutse ku magambo yigeze kubwira Joseph Kabila. Aha yagize ati mwitegure kugira ibibazo ahantu ubundi yabwiraga Joseph Kabila. Ubwo rero urugamba rwo kubohora Congo rwanahiritse ubutegetsi bwa Mobutu rwatangiye binyuze mu guhuriza hamwe abarwanya Mobutu ndetse no kubongerera imbaraga barimo rero De Gracias Bugera wayoboraga ADP bashinga maze ikitwaga AFDR cyangwa Alliance des Forces Democratiques pour la Libération du Congo. Colonel James Kabarebe ubu ngubu ni generali w'inyenyerenye niwe rero warushinzwe ibikorwa bya gisirikare muri no AFDR. Kabarebe akaba ahangaha yagize ati bari bashingiye cyane ku mpinduka zari zirimo kuba atariko kandi Kabila by'umwihariko icyo icyari guhindura uko ibintu byari bimeze byose cyari cyemewe. Ati bararirimbaga rero ati harakabaho ukwibohora ukwibohora atariko ndibuka icyo gihe nabwiye umuhungu we Joseph Kabila nti nimuhumwe amaso n'izo ndirimbo aba baturage uyu munsi baririmba uko kwibohora ukwibohora ejo cyangwa se undi munsi niwo bashobora kuzajya mu mihanda bigaragambya kubera mwebwe iby'ingenzi nibyo muzabahereza aba bantu batsikamiwe imyaka myinshi bafite icyizere cy'uko umunsi umwe tuzabazanira ikintu gishya rero utagize icyiza ubakorera witegure ko ati witegure nawe kugira ibibazo bikomeye ubwo ibintu rero ngo byari bikomeye Mobutu yahise ava mu gihugu Laurent Désiré Kabila akomeza gusatira umurwa mukuru Kinshasa. Kabarebe yagize ati nahamagaye Kabila kuri telefone y'icyogajuru ndamubwira ni Kinshasa twayifashe. Ati nibyo se? Ati byishimo biramurenga araseka arishima cyane ndamubwira ni ibintu byose biri ku murongo ushobora kuza. Akomeza kumbaza nti ndimo kuvugisha ukuri. Ati yari mu nzu irumumbashi ari kumwe na Lieutenant Colonel Murokore. Ati Murokore yatatse asaba ubufasha ati kubera ko Kabila yari yamutuye hasi. Ibaze rero Kabila na Lieutenant Colonel Murokore barimo kwibarangura hasi n'ibiro bya Kabila yari yatangiye kubura umwuka. Kabila yari arimo gusakuza ati ubu ngubu mbonye ubutegetsi ndi perezida wa Congo. Ndi byose twihuse cyane rero tugere ku ijambo rya karindwi ahangaha General James Kabarebe yagize ati uko nawunguka yamubwiye ko azagaruka mu gihugu cy'u Rwanda nta mututsi ukirurimo hari mu kwakira 2016 ni mu kiganiro yahaye urubyiruko rugera kuri 200 n'ubundi rubarizwa mu muryango w'abanyeshuri barakutse genocide yakorewe abatutsi 1994. Umujyanama wa Perezida wa Repubulika y'Igihugu cy'u Rwanda mu by'umutekano General James Kabarebe yagarutse kuri General Nawunguka wamubwiye ko azagaruka mu gihugu cy'u Rwanda nta mututsi ukirurimo. Ni nyuma yuko ingabo za Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo FARDC zishe umuyobozi wa FDLR Foka General Sylvestre Mudacumura. Uyu mutwe washyizeho General Pacifique Nawunguka ngo awuyobore. General Kabarebe yagize ati njye ubwanjye naramwihamagariye ni Pacifique ko wize uri umupilote wigiye mu Faransa ntabwo urinjije. Ayo mashyamba ya Congo urimo imyaka 20 n'ingahe nugeraho ugashishoza ukabona ibyo urimo. Ati ni intambara yararangiye rwose ntabwo uzayitsinda nugeraho nawe ubwawe ukabibona ukanabyibwira. Ati icyo tugusaba kandi turabizi ntabwo wakoze genocide kuko iba wowe wari mu gihugu cy'Ubufaransa waragiye mu mahugurwa y'indege. Aturarwanira iki koko kudatinya urubanza watahutse mu gihugu cyawe? Atari yumvira arangiza ati General reka mubwire ikintu kimwe njyewe kurugarukamo igi. Ati njyewe kugaruka mu gihugu cy'u Rwanda nzagaruka mu Rwanda nta mututsi n'uyu n'umwe uba muri icyo gihugu. Ati niba rero hari ikindi washakaga kongeraho ati mva kuri Nawunguka kuva icyo gihe sinongeye kuvugana na Nawunguka. Ijambo rero rya gatandatu magambo akomeye cyane General James Kabarebe n'ubundi yavuze
ni jambo yabwiye abarimu ubwo yagarukaga ku mwarimu wamwigishije aho yagize ati umwarimu wanyigishije kuririmba yishwe n'inkuba ni muri Mutarama 2020 nibwo General Gen.Kabarebe yagejeje ikiganiro ku barimu mu mashuri yisumbuye bigisha amateka bari mu itorero mu karere ka Nyanza yavuze amateka ye akiri ku ntebe y'ishuri aho umwarimu ngo wamwigishije ururimi rw'icyongereza undi ngo akamwangisha kuririmba burundu icyo gihe General Gen.Kabarebe akaba arabihuzaga nuko abarimu bakwiriye iteka kuba abayobozi babo bigisha bityo bagakora ibyiza kugira ngo kugira ngo abo bigisha babafatireho urugero ijambo twihuse cyane rya gatanu magambo akomeye cyane General Gen.Kabarebe yagiye atangaza mu bihe bitandukanye ahangaha yagarutse ku guhagarika genocide yakorewe abatutsi aho yagize ati guhagarika genocide byasabye icyemezo kimwe kandi cy'umuntu umwe ni mu kiganiro n'abanyarwanda batandukanye batuye ku mugabane wa Aziya uburasirazuba bwo hagati ndetse na Pasifika haganirwa ku bigeno rwo kwibohora rumaze imyaka 26 rubaye ni muri Nyakanga no mwaka 2020 Kabarebe akaba aragaragaje uburyo ubutwari bwa Perezida Kagame wayoboye urwo rugamba ari rwo musingi w'intsinzi imaze imyaka yose 26 uyizihirwa ku mwanya wa kane aho tugiye kugaruka ku ijambo yavuze ubwo yagarukaga ku mubano w'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cy'abaturanyi cya Uganda aho icyo gihe yakebuye abahunahuna mu gihugu cya Uganda ni mu gihe umubano mubi hagati y'u Rwanda na Uganda wari ukomeje gufata indi ntera muri Kamena 2018 General Gen.Kabarebe wari ministri w'ingabo yavuze ko u Rwanda ruturanye n'ibihugu birufitiye ishyari ku buryo rero ngo bitarwifuriza ineza yakomeje agira ati reba Ubugande uko bumeze buri munsi mwirirwa mujyayo bakabafata bakabafunga bakabakubita bakabacunaguza buri munsi barabakubise ariko ni mwumva barabahondagura buri munsi bagakubita bakabacunaguza abanyarwanda ubu ngubu ambasade yacu nta kindi kintu ikora ambasade yacu yirirwa muri Uganda ishakisha abanyarwanda bafashwe bafunzwe bakubiswe nibindi muhunahuna Uganda muhunahuna yo mushaka iki mwakubatse igihugu cyanyu murinda kujya gukubitirwa hariya mushaka iki ko twayihunze tugatanga amaraso yacu tukabohora igihugu cyanyu mwagumye mu gihugu cyanyu mukacyubaka ijambo rya gatatu rikomeye cyane mu magambo General Gen.Kabarebe yagiye atangariza mu bihe binyuranye ni uburyo yarwanye n'intare ni mu rugendo ruganisha ku rugamba rwo kubohora ingoma yavanguraga abanyarwanda General Gen.Kabarebe yavuze uko abanyarwanda bahuye n'ibigeragezo byinshi we kurwana n'intare ku buryo bukomeye cyane ni muri Nyakanga 2013 nibwo General Gen.Kabarebe yavuze ko mu mwaka w'1982 ubwo yari impunzi muri Uganda umunsi umwe ngo yari agiye ku ishuri anyura ku ngabo za Milton Obote zirimo gukina amakarita imbunda zirambitse iruhande rwabo icyo gihe ngo zimukubita amaso aho yari mu muhanda hafi aho ngaho ngo bateruye imbunda baravuga bati kariya ni akanyarwanda maze ngo batangira kumwirukankaho banamwigiraho kurasa amasasu amwe akamugwa iruhande andi akagwa havanye ikirenge icyo gihe ngo barabikoze kurinda arenze uyu munsi ngo nibwo rero General Gen.Kabarebe yahinduye ibitekerezo maze yumva ko nawe agomba kuba umusirikare uko byagenda kose ubwo rero abanyarwanda bari munzi muri Uganda bari barafashe umwanzuro wo gutaha mu gihugu cy'u Rwanda mbere y'itangira ry'urugamba rwo kwibohora mu mwaka w'1990 ngo batashye mu Rwanda binjira mu Mutara n'ingabo bakambika hafi y'ikiraro cya Kazaza ni ku isaha y'isasita z'ijoro ngo batewe n'intare yari turutse Nyarupfubire maze ngo Kabarebe atangira kurwana nayo we n'abandi basore 12 bari kumwe ahereye ku by'abantu bavuga ko umuntu urwana n'intare atagomba gusubira inyuma Kabarebe ngo yafashe inkoni atangira kurwana nayo afatanyije na bagenzi be kugera ku isaha y'isaha 11 za mu gitondo idare maze ngo iragenda ku mwanya wa kabiri tuhafite ijambo General Gen.Kabarebe
yigeze kuvugaho ubwo yagarukaga ku bijyanye n'amagambo yaramaze iminsi avuga ko ingabo z'u Rwanda zagiye muri Congo kwica Abanyarwanda. General Gen.Kabarebe yagize ati ntabwo ingabo z'igihugu cy'u Rwanda zagiye muri Congo kwica Abanyarwanda. Hari kuwa 18 Nyakanga kuri televiziyo y'igihugu, General Gen.Kabarebe yatanze ikiganiro cyagarukaga ku rugendo rwo kwibohora, maze agaruka ku buryo ingabo z'u Rwanda zagize uruhare rukomeye cyane mu gucyura impunzi zari zaraheze mu nkambi muri Congo. Yasobanuye ko ubwo guverinoma yakoze jenoside yari imaze gutsindwa n'inkotanyi yahungiye muri Zaire hamwe n'amamiliyoni y'abaturage, maze bagenda bahunze n'abasirikare bahunganye imbunda zabo uko zakabaye, maze ngako kanya bashinga inkambi hafi y'umupaka aho neza ngo bari begereye igihugu cy'u Rwanda wanateribuye mu gihugu cy'u Rwanda. Nubwo rero abaturage bari mu nzi ngo harababyungukiyemo ku buryo bukomeye nk'imiryango mpuzamahanga, bumvaga ko rero ari ikiraka gikomeye cyane ku buryo bumvaga ko ariho bagiye kubonera amakiriro. Aribwo rero batangiraga, kuko ngo nibo batangaga buri kintu cyose guhera ku mazi kugera kuri biskuit, bityo rero nibifuzaga ko impunzi zataha mu gihugu cyazo. Izo mpunzi ngo zakomeje imyitozo hamwe n'interahamwe kugeza ubwo mwaka 1995 bongiye kwica abantu mu bice byegereye Congo, maze leta y'igihugu cy'u Rwanda ifata icyemezo cyo kujya gucyura impunzi z'Abanyarwanda zari muri Congo byanze bikunze. General Kabarebe yagize ati ni mu gikorwa cyo gucyura abantu kuva muri Zaire na nkambi n'imwe uhereye muri Katare, Kahindo, Kibumba, Mugunga, Kantana, Gashusha, Kansanyo ndetse na Kamunyura mu majyepfo ya Kivu, zose uko zari ku murongo na nkambi n'imwe yabereyemo imirwano, na nkambi n'imwe yigeze iterwa. Ati cyakozwe ni ukuzenguruka izo nkambi zose XFAR ikava mu nkambi ikaza gutera ingabo z'igihugu cy'u Rwanda. Ihuse cyane noneho tuze ku ijambo rya mbere General Gen.Kabarebe yigeze gutangaza, aha akaba aragarukaga ku bunararibonye ndetse n'ubuhanga bukomeye cyane bwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame. Ubwo General Gen.Kabarebe yagiraga ati urwanya Perezida Paul Kagame ndamubabarira. General Gen.Kabarebe aha akaba yaragarukaga ku kuvuga ko abirirwa bavuga ko bashaka kurwanya igihugu cy'u Rwanda ntacyo bashobora kugeraho, kuko icyo bakora gusa ari ukwirirwa bavuga ku mbuga nkoranyambaga n'ahandi. Hari kuwa 7/2019 yari yitabiriye ibiganiro byateguwe na Minisiteri y'Urubyiruko byiswe Rubyiruko menya amateka yawe. Icyo gihe byahabwaga urubyiruko ruturutse mu ntara zitandukanye z'igihugu, ni mu kigo cy'urubyiruko cya Kimisagara. Yagarutse ku butwari bwa Perezida Paul Kagame kuva urugamba rwo kubohora u Rwanda rwatangira, avuga ko mu buzima bwe yaranzwe no kurwana urugamba kandi ntatsindwe. Yavuze ko mu buzima bwe ni mu gihe yabaga ari ku rugamba naho yabaga yoboye hose ijambo ngo ni rimwe gusa gutsinda, dore ko ijambo gutsindwa ryo ritamubagamo. Aha General Gen.Kabarebe yagize ati ibintu rero byo kurwana intambara ni mu mateka ye, ndavuga Perezida Paul Kagame, amateka ye gutsindwa urugamba ntabwo bimubamo, ni mu myumvire ye yo gutsindwa ntabwo bijya bimubamo, nta kintu cyitwa gutsindwa kiba mu myumvire ye. Tunarebe no mu zindi ntambara buri gihe yateguraga agapangira intambara akagupangira intambara akaguhereza gahunda kandi akaba ariko zigomba kugenda ndetse ugatsinda. Ibyo gutsindwa rero ntibijya biba mu myumvire ye, ntabwo yemera gutsindwa nabo bose mujya mwumva ko barwanya u Rwanda hariya. Ati hirya no hino uwakwiha kumurwanya ndamubabarira, kuko njyewe mbizi kuvuga ngo rero yatsindwa ni ukwibeshya, na hamwe yatsindwa. Ati nkatwe abasirikare yayoboye tuba tubizi ko bidashoboka, naba ngaba birirwa bakoresha za YouTube ni umunwa gusa, ni urusaku gusa, ariko iby'intambara byo babyibagirwe, intambara zigira abanyirazo. Ngayo nguko rero ayo namwe mu magambo akomeye cyane yagiye avugwa mu bihe bitandukanye n'umujyanama mukuru wa Perezida Paul Kagame mu bya gisirikare n'umutekano, ariko kandi ntabwo tugiye tuyabagezaho yose uko yakabaye,
bivuze ko mu kanya gato turagaruka noneho tubagezaho inkuru ku buryo burambuye. Mukomeze mugire ibihe byiza, namwe ubwanyu mudusigira ibitekerezo byanyu binyuranye. Nge ni mu kanya ngaruka nkomeza mugezaho ayo makuru yose gatanu kuri gatanu.